bajeyi agumaho arandagara cyane bukeye rubanda baramukwena bamufatiraho babona umwana wibuza uburyo yipfayunza gitesi cyane w'umukobwa batinya gucwa ugiye kwigira akabajeyi yananirana bati mwene naka nimumureke yarezwe bajeyi kuko bamutetesheje akaba umufutazururo n'icyatsi ikaze kuri uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo mbere yuko twinjira nk'uko bisanzwe mu ruhishiro rw'uyu munsi reka mbanze ngusabe ukore subscribe like share na comment iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi ntibacikwe rwose uyu munsi imvugo z'uruhisho rwacu turazisanga mu birari by'insigamigani igitabo cya mbere icapiro rya gatatu cyacapiwe nyine mu icapiro ry'ingoro y'umurage w'u Rwanda ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigashya yarezwe bajeyi uyu muganda baca ngo yarezwe bajeyi wakomotse kuri bajeyi ba Sharangabo ya Rujugira rwamaze impaka ahayinga umwaka w'igihumbi n'amagana arindwi bagucayo babonye umwana cyangwa ndetse n'umuntu wipfayunza gitesi nibwo bavuga ngo yarezwe bajeyi umwami witwa Yuhi Mazimpaka yari atuye ku ijuru rya Kamonyi bakajya bamuteranya n'abana be bituma abahiga arabahihibikanya kugeza ubwo yishe uwitwa Musigwa yakundaga cyane amaze kumwica yigunga mu nzu iminsi itatu nibwo yasohokanye igisigo cyitwa Singikundo kundi Musigwa amaze kubigwamo witwa Rujugira nawe agira amakuba yica imfizi ya se yitwaga Rushya yibutse ko Mazimpaka yahimbye igisigo cyitwa Singikundo kundi abona ko atamuhonoka aracika acikira i Bugesera bwari butaraba ubw'u Rwanda acikana n'umugore we Kalira bafitanye utwana tubiri tw'indahekana muri Kanwa na Sharangabo bajyana n'umugabo Ndabaramiye w'igihinga na Ruzege aho zari komini Taba ubu ni mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ndetse bajyana n'umugore we Mupfasoni n'umuhungu wabo Rubanzabigwi baragenda bageze i Bugesera barahakeza barahakirwa biberayo bagubwa neza haciyeho iminsi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma atuma kuri Rujugira ngo ahunguke azamuzungure Rujugira yanga kubyemera kuko yakekaga ko se amuresaresa ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musigo amaze kubyanga i Rwanda bacura inama yo kujya kwiba umugore we Kalira bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho azatuma ku mugabo we amwizeze akunde agaruke baragenda bazana Kalira n'abana be rwihishwa Rujugira atabizi bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho bamujyana ku Kivumu cya Mpushi na Nyerenga muri komini Nyamabuye ahoze ari Gitarama ubu ni mu karere ka Muhanga naho ni mu ntara y'Amajyepfo nuko Mazimpaka amaze gutanga murumuna we Muteyi n'Abiru bimika umuhungu we Rwaka ariko amugara bidatinze bavuga ko ari ingoma ya Murashe kuko atayirazwe na se noneho batuma kuri Rujugira bamusobanurira uko ibintu bimeze baramwimika yitwa Cyirima niwe nyiri bisigazwa biri mu bushyinguro i Butare mu nzu ndangamurage w'amateka y'u Rwanda ariko mbere yo kumwimika bari babanje kunywesha cyangwa se kuroga umugore we Kalira by'ubwiru kuko yari yaracikanye n'umugabo we dore ko mu Rwanda rwa kera gucikana n'umugore cyangwa imbwa byari ikizira bavugaga ko umugore ari uw'ibwami imbwa ikaba ishumi ry'ibwami uwabaga arabicikanye nyuma agacikuka umugore we yamutaga iyo ngiyo imbwa akayica akabona kugaruka mu Rwanda Kalira bamaze kumwica umugabo wamaze kwima ingoma y'u Rwanda abaza aho ari n'abana be bamwerurira ko yapfuye naho abana bakaba bari ku Kivumu cya Mpushi arumirwa arababara cyane nibwo avuze ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani ati ngo nta byera ngo de iyo nima Karinga ndi kumwe na Kalira nuko atumiza abana be bombi muri Kanwa na Sharangabo abubakira urugo rw'imbonera nk'aho yarwubakiye nyina yakundaga cyane abaha n'ibihe byo kurarirwa igihe cyagera akaza muri urwo rugo yabubakiye akarumaramo iminsi iruta yo mu zindi ngo nze abakundwa akaza mu kigwi cya Kalira
Sharangabo amaze kuba umusore murikanwa nawe amaze kuba inkumi Sharangabo baramushakira ararongora abyara umwana w'umukobwa bamwita Bajeyi amaze kuba inkumi sekuru Rujugira amushyingira Rugira rwa Semakamba ya Busyete uyu w'umukurambere w'Abasyete Rugira atahirira kwa Rujugira igihe cyo gutaha kigeze Rujugira abahumurera n'ubugoyiho ibirongoranwa Rujugira na Bajeyi bamaze kugera mu butware bwabo Bajeyi ayoberwa iby'urugo n'imirimo yerekeye abagore bakize gitware bimaze kumuyobera inkuru igera kuri sekuru atumiza Rugira atinya kumubwira ubupfayongo bw'umwuzukuru we noneho Rujugira yitumirira Bajeyi ubwe ahageze amufatiraho yoherereza Rugira undi mwuzukuru we witwa Nyamashaza abishumbushanyo ya Bajeyi Bajeyi agumaho arandagara cyane bukeye rubanda baramukwena bamufatiraho babona umwana wibuza uburyo yipfayonza gitesi cyane w'umukobwa batinya gucwa ugiye kwigira akabajeyi yananirana bati mwene naka ni mu mureke yarezwe Bajeyi kuko bamutetesheje akaba umufutazururo n'icyatsi akabajeyi basharangabo kurera Bajeyi no gutetesha umwana agapfayonga ese wabahiniye haga nubwo bisekeje bwose ariko mbere yuko dutandukana reka nongere mbasabe mukore subscribe like share na comment iki cyanga cy'amagambo kigere kuri benshi nabo ntibacikanwe rwose naho butaha mukomeze kunyurwa N'uyu muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho mwiyumvira nyine icyanga cy'amagambo aba ari mu myandiko mukaba mwari kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya Ha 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 ha